nkingo ya kabiri reka rekaturebere hamwe bijyanye na diplomasi mu karere imyanzuro ya rwanda ibi birava ku mutekano muke uvuga muri Republika ya demokarasi ya kongo bikanagira n'ingaruka ku bihugu bituranye nk'igihugu cy'u rwanda nubwo ni igihugu cy'u uganda rimwe na rimwe nacyo cyakunze kugaragaza ko umutekano muke kigira ibibazo by'umutekano muke bikunze kuba byakomotse ku mitwe yitwara gisirikare iwe muri repubulika iharanira demokarasi ya kongo kugira ngo nze gusobanukirwa nawe usobanukirwe byimbitse n'ibijyanye n'imyanzuro ndetse n'ibishoboka cyangwa se n'ibidashoboka muri iyi myanzuro reka nakire metere jean batiste gasominari kazimurisi diyo metero murakoze reka kandi nakire mugenzi wanjye edi sabiti ni umunyamakuru hano kuri arabiyeyi kazisabiti murakoze cyane maurice tunyure gato muri iyi myanzuro kuko ni imyanzuro myinshi inyandiko igaragaza umurongo w'ibikorwa bigamije kuzahura umubano hagati y'impande zombi ni ukuvuga hagati ya drc n'ibihugu n'igihugu gituranye nk'uko inyandiko ibigaragaza iragaragaza ko hagomba kwimakazwa imikoranire mu bya politiki na diporomasi hagati y'ibihugu u rwanda na drc ku ruhande rwa drc ni uko uwo mubano uzarushaho kuba mwiza mu gihe umutwe wa m makumyabiri na gatatu uzaba wahagaritse imirwano ukanava no mu bice wigaruriye hanyuma hagakomeza inzira y'ibiganiro yari yaratangiwe ni imyanzuro myinshi ntago yose ntayisomera rimwe ngo tugende tuyivuga ahubwo natangira mvuga nti sabiti maze igihe ukurikirana ibiri kubera mu karere nk'umuntu wavukiye muri kano karere amakuru aba akavugwamo aragushimisha ntabwo ari meza ntabwo ari meza kuko ndibuka umwaka ushize kuri Goma icyo gihe mu kazi ariko wari umunsi w'amateka turi kuri hoteli kuri Serena hoteli ahabereye ibiganiro nkareba amashusho perezida paul kagame ari hariya ahabereye aho ikirunga cya rukeya bajya kumwereka kuza hariya kuri serena hoteli nk'umuntu wakuriye muri aka karere nariyo nk'umunyamakuru ariko nagira ngo mubwiza ukuri nari mfite emosiyo cyane cyane pe hari hari ibintu ntabashaga kwakira kumva ko byaba ariko nkumva mfite n'ikiniga pe byarankurikiranye ariko iyo nusubije amaso inyuma nanone ukaba royalistic ukibaza se ubundi iminsi nk'iriya abantu bayihaye agaciro bumvishije uburemere imyaka yose perezida paul kagame kuva yafata leadership y'iki gihugu no kukiyobora akaba ariwo munsi aje hariya ahantu nka perezida wa repubulika yari statement ikomeye cyane ariko rero icyizere cyose abantu bari bafite uhereye kuri jyewe ndi umuntu uri desu cyangwa se cyarayoyotse sinavuga ko cyayoyotse ariko hari abantu batengushye pe hari abantu badutengushye si ibintu bishimishije birababaje kumva ko mu by'ukuri rimwe na rimwe ibyo abantu bavuga si ibyo batekereza wenda turaza kubigarukaho impamvu mvuze gutyo icyo abantu batekereza ibyo bavuga si ibyo batekereza kuri ibi ngibi by'imyanzuro turaza kubigarukaho ni ikintu gikomeye cyane bitewe n'izo mpamvu bamwere teresa bitarababaye bitarababaye ndetse anavuga ati byari bya ntiyemusi ariko icyizere cyaratakaye geragira ngo nibarize mu myanzuro ivuye rwanda munsi ni kuwa gatanu kuwa gatatu ibiganiro birimo emuventura yari yasabwe kuva mu birindiro byayo ejo ku munsi w'ejo mu gihe abantu batangiye kwerekana aho bahagaze kuri iriya myanzuro ya rwanda emuventi turiho utivuga ngo se turava mu birindiro byacu tujye hehe aba ni bande he barajyanwa he byashoboka ko bava aho bari bajya hehe murakoze ahubwo se abavuze ngo ntibave mu birindiro byabo basubire inyuma nibo ni bande kuko mu by'ukuri ibiganiro byari bihuje abakuru b'ibihugu batatu umukuru w'igihugu cy'u rwanda umukuru w'igihugu cya repubulika iharanira demokarasi ya kongo ndetse na mugenzi wabo w'igihugu cya ngorora wari wabakiriye ari nawe perezida wa seyeri jeri ni muri urwo rwego yari yabaye ntibaza ko icyo bashoboraga kuvuga ni ibibazo biri hagati y'u rwanda na kongo n'uburyo byakemuka ubusanzwe ni ibintu bimenyerewe amasezerano yagira agaciro hagati y'abayagiranye gusa ni ukuvuga ntabwo rero umutwe wa emuventura ntabwo wari uhagarariwe mu nama y'u rwanda hano nubwo washoboraga gufata ibyemezo biwureba icyo bashoboraga gukora kandi bakoze ni ibyifuzo leta ya kongo yaravuze ngo twifuza ko emuventura yava mu birindiro yafashe igasubira inyuma mu gihe hari ibiganiro bya politiki genibaza ko igihe ibyo biganiro bya politike bizatangira ari byo bizafata ibyemezo n'imyanzuro y'ikigomba gukorwa bavuga bati ntibave mu birindiro barimo babe bagiye aha ngaha igihe twiga ikibazo tureba niba basubira mu ngabo z'igihugu niba basubizwa mu buzima busanzwe ariko ntabwo abakuru b'ibihugu bibiri bashobora kwicara ngo bavuge ngo Uh, ngo dufashe icyemezo yuko mventr isubira inyumase koko izasubira inyuma e izasubira inyuma isu se isubire mu buhungiro yuganda izasubira inyuma se ihungire burundi izasubira inyuma he kuko aho bari ni iwabo mm. kandi nicyo barwanira nuburenganzira bwo kuba mu gihugu cyabo bagafatwa nk'abandi bene gihugu nkuko abandi gihugu bafatwa bakarindwa n'ubutegetsi nk'uko ari inshingano zabwo rero nibaza ko mu by'ukuri ntabwo navuga yuko ari usibye ko reka twe kunabyita umwanzuro ni ikifuzo leta ya kongo turabizi yuko imaze igihe kinini itanga ibirego n'ubwo biba bidafite ishingiro kandi bidafite ibimenyetso bishingiraho iyo ifata yuko ari u rwanda rufasha emuventuro nko kubwira u rwanda ngo ngo turashaka ngo mugende mubwira bo mufasha kandi urwanda rutabyemera ngo basubire inyuma bave mu birindiro bafashe vuba ntabwo rero ibyo bintu nibaza yuko aproše, ilio, eh, mabibu, niko, mu by'ukuri ari approche iriyo ngo mwabibonye ko umwe mu mwanzuro wafashwe ari uko hagomba kugaruka uriya mwuka mwiza w'ibiganiro hagati y'u rwanda na kongo ndetse kubera ko hatari habu ubwizerane iri tangazo rivugako cyangwa se si iyi rivuga ko inama ya mbere z'abakuri cumi na kabiri rwanda mu rwego rwo kugerageza kugarura ubwumvikane ndetse n'umwuka mwiza n'ibiganiro hagati y'ibihugu byombi rero njye nibaza ni ikibazo cya diporomasi wabivuze ni ikibazo kiri hagati y'u rwanda na congo inzego za diporomasi nibaza ko zirimo zikora akazi kazo ariko ku bireba emuventura nibaza ko ntabwo ntabwo hashobora gufatwa icyemezo ikireba emuventura emuventura itatumiwe ndetse ari nta kintu na kimwe kigaragara gifatika kuko kugeza uyu munsi nubwo habaye ibiganiro byinshi n'amasezerano menshi yagiye aba hagati ya leta ya kongo na emuventura ariko biragaragara ko nta n'ubushake noneho bwo kuganira nabo bafite nabo babivuga buri munsi ngira ngo turaza kubigarukaho nyuma y'uko niriya nama ibaye nk'ahakurikiye ikiganiro cya minisitiri w'itangazamakuru wa kongo ibyo yavuze icyo nashaka kuvuga ni uko inama y'u rwanda ni mbere hano metero aravuga ati ntago wafata umwanzuro ntago no kuri wowe ni itangazamakuru umutegwa abantu muri kugwamo hari ibiganiro hagati ya kongo n'u rwanda imbere ya ngola ariko ntabwo aba yatumiye nka perezida wa ngola nibyo metero gasuminari yavugaga hari kadire barimo ayoboye seriyeri u rwanda na drc biri muri uwo muryango umuryango n'iriya conference irimo y'ibihugu by'ibiyaga bigaraye ariko yagutse ikibazo cya mbere ubajije metero gasuminare uvuze mvintwa umuntu ashobora kubaza ati se kuki kucyari mvintwa mu bintu byose kuki utavuze udahere wenda nko kuri iyo nama kuvuga ngo iriya platform yari isanzwe ihari yo kurebera hamwe ibibazo biri hagati ya kongo n'u rwanda icyo ni cyo cyari ikibazo cya mbere so sinzi impamvu iyo bavuze gusaba emuventura gusubira mu birindiro byayo cyangwa se kubivamo ndi kwibaza kubivamo mugani bajya hehe paraporu ya hehe ubwo ni nka kwa kundi wumva ngo barasaba israel gusubira ngo kuri frontier zayo muri mirongo itandatu na karindwi ejo kumva ngo yango bagomba gusubira muri frontier za za mirongo ine na gatandatu sinzi ibyo byose so hano turi muri mventura ikibazo gikomeye cyane yamaze kuba dekalare nka muvuma terorisite ako kanya nyemerasabiti uretse gato hashize ukwezi nibwo ibibazo byongeye gutangira gututumba cyane kinshasa ahita haba inama y'abayobozi bakuru mu gisirikare sekedi niwe wari uyiyoboye icyo gihe emuventura iri cyitwa umutwe wa gisirikare inyito emuventura y'isihindu zitwaga inyeshyamba inyita icyo gihe yitwa ukayitwa muvumateroliste kandi nkurikije ukuntu diporomasi y'isi iteye iyo umutwe wamaze kwitwa umutwe w'iterabwoba nta biganiro ugirana nawo murarwana ukawutsinda ukawirukana ibyo bikorwa by'iterabwoba bigahagarara Kinshasa ifashe emuventuro bari bamaze iminsi bari kugirana ibiganiro inayirobi bitewe na puresha y'igisirikare kiseke di mu myanzuro n'abasirikare bafashe umutwe w'iyo muventuro wabuye isi w'iterabwoba ibi ngibi bitumye batazongera kuganira ariko ndabona hano muri ino myanzuro abasabye kongera kuganira na emu kandi ubundi ntabwo umutwe wiswe uwiterabwoba mwongera kuganira iraza kugenda bita aho ngaho ntawe abenshi undi ntawe ukize undi ku gitutu kandi bitazajomba hari ibintu bibiri twemere ko ibibazo byose turi kuvuga uyu munsi bishingiye ku bintu bibiri bikomeye ni leta ya kongo ifite politike iri wike ubwo ni na leta iri wike cyangwa se idafite imbaraga idafite mu by'ukuri ibirungo byose bituma leta igira kontorore ku gihugu no ku baturage no ku bintu byose hakaba n'igisirikare cya kongo kiri wiki nanone kiri feruge ndabona ko leta n'igisirikare byose biri wiki ubwo ntabwo ntago wumva ko hari ibitagenda neza ntibigenda neza kuko niba dufite uyu munsi imitwe itwaje intwaro ibarirwa mu ijana na mirongo ingahe tubiho honesi turi no nkubwira iki iyo ni situwasi kandi si nshaka ko ntituvuga ngo leta ya kongo tuvuge leta iyobowe na kisekidu uyu munsi ndi ndikuvuga continite ya leta kuvuga leta ni uruhererekane rw'abayoboye ndi kuvuga leta ya kongo kuvuga ngo aba abayobozi cyangwa se uriho uyu munsi kuko nawe hari ibibazo biri gukururukana ni yasanze mu buyobozi ariko diferanse cyangwa ikinyuranyi wowe ukora nk'umuyobozi ni gute wowe ubya aderesinga ni gute ukemura ibyo bibazo wasanze aho ngaho ikintu gikomeye rero gihari hari sitarategi leta ya kongo ubwo ndashaka kuvuga ifite ibibazo bibiri hari ikibazo kiri kuri terani ku rugamba ni ukuvuga ngo emuventura ni ikibazo ariko ikaba ikibazo kubera ko nta rezita ziri kuza ku kibuga cy'imirwano ni ukuvuga igisirikare cya kongo cyananiwe na emuventura nk'ubwije ukuri iyo kongo iza kuba ifite rezita ku rugamba n'izi nama hari ahantu perezida yakubwira ati ndetse ndibuze n'ibi binini bidahari ntugire ngo ni ukuza mu ntara izo kondisiyo ni ukuvuga ngo situwasiyo arabizi neza mu kibuga ikibuga cyacuramye uri kubyumva ku rundi ruhande rero hari uruhande rwa dipolomasi ariyo ngiyo turi kuvuga ni gute rero inama Nairobi imyanzuro yose igenda ivugwa nta hantu na hamwe bavuga ko envantwa

abantu bake bajya rero bakajya muri detaro bakaba bati umuntu ahindutse teroriste mu kwezi none se niyo tugaruka kuri raporo z'abayekisipeli bawuni bakubwira ngo mu mitwe yitwaje intwaro muri Kivu ituri ni agace kanini ni ahantu u rwanda rwajya nk'inshuro nka cumi na zingahe iyo bakubwiye ngo envaturo ni wo mutwe uri kubyumva aho wanyuze aho barwaniye niho hantu basanga abantu bake b'abasivire baguye aho hantu the less deadliest rebellion cyangwa se armed group ni ukukubwira iki niba mugiye gukora lisite y'abo bantu n'iyo mitwe yitwaje intwaro wa wundi babara ko ari imirwano cyangwa se ahantu yarwanye cyangwa agace arimo abasivire bake bimbarwa nibo bapfa bagwa cyangwa se muri iyo mirwano cyangwa se birumvikana ahantu isaso ryavuze ugomba gutegereza ko haba umuntu wapfa cyangwa se abantu bapfa ariko ku basivire niyo mubimugerageza uko ishoboye kose kwevita ko haba abasivire bagwa mu mirwano cyangwa se mu bikorwa byabo bya gisirikare wowe rero ubu byutse mu gitondo bagize muvamaterolisi ikindi kintu gihari ese kuki uyu munsi ibibazo byose bihari baragukorera lisite y'imitwe yitwaje intwaro ni emuventuro gusa kucyariyo iza ku meza kucyariyo iganirwaho barakubwira u rwanda uyu munsi kuba ruvugwa mu kibazo n'u rwanda kwemera kuza muri ibyo bintu nuko hari ikibazo cyitwa fdlrsi uko hari ikibazo kitwa m23 ntabwo urwanda ruza muri ibi biganiro kubera ko hariint hari ijambo ryitwa m23 kuko m mm. 23 its Harazomu. none FDLR. it's none of their business urwanda mv 23 si kibazo cyayo cyarwo ni ikibazo cyane urakoze cyane aho ni naho umuntu atangiye gusobanukirwa neza n'impamvu emuventura DRC impamvu perezida kagame nawe yagiye rwanda kandi ari ibibazo bya diyarasi ni sekirite y'u rwanda kandi sekirite y'u rwanda havugwamo efudelere efudelere ni ikibazo ku rwanda ni ukuvuga ngo niyo cyaganirirwa mu buyapani hagomba kuba hari u rwanda ruzajya cyo tuvuge gato ku mvugo z'urwango zakunze gukoreshwa cyane ku buryo umuntu ukwanga muri drs akubwira ngo yew rwandewabwira ngo tuwatiye tujya tubibona kuri za televiziyo impakazi kabimpaka umwe yajya gucecekesha undi akabanza kumubwira ngo ni umunyarwanda ngo kwanze na mama wacu kuba ari umunyarwanda habineyo mbireba ndihani kigali nti kuba umunyarwanda byahindutse se igitutsi muri congo kubera iki imvugo z'urwango zagira ahantu nkaho ngaho umuntu ushaka kukwita nabi cyangwa kwangisha abandi akakwita umunyarwanda ni ntubyungukiramo reka mbanze mvuge yuko ababyungukiramo ni agatsiko k'abantu benshi bagize intambara ndetse n'umutekano muke mu burasirazuba nk'ubucuruzi kuko mu by'ukuri hari ibintu mugenzi wacu avuze sa avuga ati leta ya kongo ntabwo ifite imbaraga zo gukontorora igihugu hari ababyemera hari n'abatabyemera ntange ntabwo byumva igihe kirabona imisoro gifite ingabo gifite umutekano kubera ko kiriya gihugu ku iki kidafite umutekano muke hose ni igihugu gifite ubuso burenga kilometero kare miliyoni ebyiri n'imisago ariko ibibazo biri i burasirazuba aha yari avuze iby'imitwe ya gisirikare imitwe yitwara gisirikare iri mu burasirazuba bwa kongo uyu munsi umuryango w'abibumbye ubara zikarenga ijana na mirongo ine iyo mitwe yitwaje intwaro ariko icyo batavuga ni uko irenga ijana na mirongo itatu cyangwa na mirongo itatu n'itanu ukuyemo imitwe nk'ibiri cyangwa itatu iyindi mitwe yose ishingwa na leta igashingwa n'abakozi ba leta igashingwa n'abasirikare bakuru igahabwa intwaro n'ibikoresho ibyo mbifitiye gihamya rwose leta ikarenga ikajya gushinga n'umutwe witwara gisirikare kandi ufite inshingano yego yego gushyireho itegeko rishyireho umutwe wa gisirikare ariko iyo leta yemeye yuko umutwe witwara gisirikare ushingiye ku bwoko waparetinga mu gihugu ugahabwa ububasha ugahabwa ubushobozi icyo gihe ni uko leta iba ibishyigikiye ibyo nkubwira iyo mitwe bavuga ntabwo ari imitwe y'abantu itazwi wiyibukije raporo nigeze gusoma ivuga ko hari abajenerare baba bari Kinshasa ariko bafite imitwe itwara gisirikare mu mashyamba banashakira intwaro bari icyinshasa bakazibagezaho mu mashyamba ya kongo inyungu zikabagarukira Kinshasa reka ni ibyo nshaka kuvuga ahubwo reka reka dufate n'urugero rw'ibiri kuba aka kanya ubwo turimo tuganiye imitwe yose yitwara gisirikare yakoreraga mu ntara ya kivuye amajyepfo na kivuye amajyaruguru yose ubu ngubu irimo iraba n'inzego za leta ndetse bafashijwe n'umuryango w'abibumbye babakura mu duce barimo babazana ku kibuga cy'imirwano muri rucu ibyo ni ibintu biba ku manywa bite. kugira ngo bajye gufatanya n'abasirikare ba leta cy'u rwanda ni ukubazana muri ramforu muze mudufashe umwanzi niyo mpamvu nakubwiye igisirikare kiri wiki ariko nabikubwiye mu kanya leta iri wiki hakaba no ku rundi ruhande igisirikare kiri wiki ni ukuvuga kuri garawundi mu kibuga cy'imirwano batofield leta ya kongo ariko leta ni ukuvuga igisirikare cya kongo cyarananiwe cyangwa se cyananiwe ari niyo mpamvu noneho nakwa kwihishira kurimo kwanga bikaba ngombwa ko izo za fdl izo iyo mitwe yindi yose barayimubiriza hari dotasiyo irimo kuza imyenda imyambaro ya gisirikare ibikoresho bya gisirikare barimo barabibaha kubera iki hari iyindi mpamvu yihishe inyuma batavuga mu by'ukuri ni uko iyo mitwe yitwaje intwaro yose nta mpamvu n'imwe igira yo gufata intwaro uretse ikintu bita ngo ni ukwikiza umwanzi an'umunyarwanda urakoze mu kanya wambwiye uti ababifitemo inyungu abari mu bucuruzi muri kano karere ka kivu kivu ituranye n'u rwanda kivu ihahirana n'u rwanda iyo izo poropagande zituma umunyarwanda yinduka umwanzi kubera abacuruzi babyungukiramo ntabwo ari ari abacuruzi ni abantu babigize ubucuruzi ni ukuvuga ngo iyo habaye intambara mu karere k'iburasirazuba abantu bose barahaguruka bati icyo kibazo kigomba gukemuka leta isohora amafaranga menshi yo gukemura ikibazo mu buryo bumwe cyangwa ubundi bwa buryo bwa gisirikare n'ubwa diporomasi yamafaranga yose ahabwa abantu bamwe o babiiz ubucuruzi babiiz ubucuruzi kuko ngo hari umutekano muke nibwo uyu munsi bahawe miliyoni cumi zamadolari eo waa bakeneye izindi miliyoni ikibazo zamadoariia rero ya mafaranga ba ba, ba bahawe e miiyoni mm. ya cyanwaaanu icyo mi, ni bakora niuko baragenda bagashinga iyindi mitwe yitwaje intwaro kugir cya kibazo kitazakemuka ibintu bimaze kumara igihbns we nta ikinshasa narahabaye ariko reka impamvu mbikubajije ngo numve neza imyumvire y'umuntu uri ikinshasa ku karere ka kivu agafata gute mu by'ukuri reka reka nabyo tubivuge abantu b'ikinshasi iyo babonye abantu bose bavuye muri mu burasirazuba muri esi bose babita abanyarwanda ntabwo bashobora gutandukanya umushi n'umututsi n’umuhutu n'umundandi bose baravuga ngo bazabarwande ni imvugo ni uko uko babifata ariko nawe ni nacyo yavugaga ngo hari ngo igisirikare cya kunkwa ntabwo gifite imbaraga ngo ntabwo gishobora kurwana ibyo nabyo abantu bashobora kubiba ahubwo ni uko kenshi usanga nk'umuntu ukuye ku birometero ibihumbi bibiri cyangwa bitatu umuzanye kurwanira iri asanga nta nikintu ahuriye n'abantu baho ngaho abaturage ahasanga asanga abavuga ikinyarwanda abamurasa nawe agasanga bavuga ikinyarwanda noneho akibaza atari gusa w'ubucu ubundi aba bantu ni bo nakagombye kuba anganira noneho wa muntu yakwanga kurwana kuko adafite impamvu apfira aho hantu bakavuga bati noneho ba bantu bahora bahanganye n'aba bantu baturanye reka bariho tuza n'abarwane niho iriya mitwe yitwaje igisirikare myinshi yo muri esite ikomoka ni ukuvuga ngo iyo bakubwiye ngo hari gurupe yitwa mayimayi ngo yitirirwe umuntu ni ukuvuga ngo niyo itariyeweho batembo ibari iy'abahunde iyo atari iy'abahunde aba ari iy'abadande iyo atari iy'abadande aba ari iy'abatembo ni imitwe yitwaje igisirikare ishingiye ku bwoko ngira ngo ikintu wenda abantu bategere byageze aho birenga rimwe na rimwe ubwoko ni cyangwa ikintu yavugaga fondi de komerisi umuntu aricara akavuga ko se amafaranga ari kuza kuki bari kuyaha ziriya gurupe twebwe ko nta muntu uri kuduha ni ukuvuga ngo biroroshye ko mu gitondo kuvuga ngo havutse mayimayi jadeo izina ry'umuntu andoroyide numva cyangwa se mayimayi runaka ubwo hashobora kuvuga ngo mayimayi izina ry'umuntu runaka ni ukuvuga iki ya fondekomerisi turi kuvuga bwa bucuruzi ya ntambara n'umutekano muke wamaze kugirwa bizinesi nanjye ni nigutayo amafaranga muri iyo shene y'amafaranga nanjye nayabonaho ni ukuvuga ngo wumva guteza umutekano muke aho ndi hari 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 nange nanjye nakunze kubona muvuma rca ni nayo yakunze ko organiza ino myigaragambyo maze minsi bera muri kivu zombi iyobora igikundi kiza kikagira ku mipaka y'u rwanda muvuma lc uboniabamambure ba société civile Leku. uko uko bita foumva lc ugomba kumenya <laughs> okay ni onimuvumaa société civile mm. mu buryo buri oficiel uh. ariko ugomba kumenya nibandi ubundi bari inyuma y'iyo ruca imvugo zabo bo wumvise dekararation za bo silve oplego iyo umbwiye ngo hari abantu buriya kongo ni igihugu kiri ni nayo mutego umuryango mpuzamahanga cyangwa se n'amahanga ajyagwamo kongo ni ni igihugu ibintu byose byose byubakira ku bwoko ni ukuvuga ngo nk'ikintu runaka cya sosiyete sivire ngewe nk'iriya ruca umuntu wibereye perezida cyangwa mu buyobozi arameke ashobora ko abantu bose cyangwa majori y'abantu bari kumwe na bo ni abantu b'iwabo n'igihe bafashe pozisiyo bazifata parapori y'iwabo ngendagira ngo nkubwire iriya ruca muri noru kivuta ubwiza nyukuri irimo abantu bo muri garanoru ni abandi abantu b'ibeni na butembo urashaka ko bavuga iki kuri ku basore b'imashisi turaciye turacyarebera hamwe aho bipfira nkaba mvuga ngo ku kiyo amatora drc igiye kujya mu matora akenshi buri gihe muri kivu haba hari umutekano muke bigenda bite ni gute amatora ategurwa kandi muri kivu hari umutekano muke siya matora azashoboka uko byagenda kose umutekano muke wo muri kivu ni umutekano muke watangiye kuva kongo yigenga ntabwo ari ibintu bishya niyo mpamvu niyo abantu bashobora kuvuga intambara yo muri intambara ya kanyarwanda ntabwo ari kanyarwanda yonyine itandatu kabiri itandatu gatatu habaye intambara ya kanyarwanda itandatu kane habaye intambara ya murere kugera itandatu gatanu yarangijwe n'igihe mu buto yafataga ubutegetsi E, nyuma yaho habaye agahenge mu gihe cya mobuto ku muntu udasobanukiye intambara ya kanyarwanda yarigamije ha, iki hari ibyo wasomye icyo icyo yarigamije ngo kwari niuko abiyita ngo ni, ni, ni ba otokitone mm. bashakaga kwirukana abanyarwanda mu butaka bwabo abiyita abasangwabutaka abiyita abasangwabutaka ni ukuvuga ngo ntabwo ari abasangwa ni abantu yenda abasangwabutaka hano byumvikana ko ari abantu ubwoko bw'abatwa ko hariya naho barahari ariko hari n'abandi bantu biyita yuko ari abo dogitoni baho nyamara atari byo kuko ukuri ni uko cyane nkunda kuvuga ibintu byo muri noti ivuga uko ni iwacu nibyo nzi buriya dufite teritware esheshatu teritware ya nyiragongo tukagira teritwari ya rucuru tukagira teritwari ya masisi tukagira teritware ya warikare tukagira teritwari ya rubero na teritware ya beni izo ni teritware zigize norkiv eshatu muri izo teritware ni teritware z'abanyarwanda nukuvuga teritware ya nyiragongo umuntu wese uyu munsi utuye mu muji wa goma utari umunyarwanda utavuga ikinyarwanda udakomoka mu bwoko bw'abahutu bw'abatutsi cyangwa bw'abatwa b'abanyarwanda numwimukira umuntu wese utavuga ikinyarwanda udakomoka mu bwoko bw'abahutu bw'abatutsi cyangwa bw'abatwa utuye muri rucuro uyu munsi ni umwimukira igice kinini cy'akarere kera cyitwaga gishari uyu munsi ariwo bita amasisi naho ni teritwari y'abanyarwanda bivuga ngo uretse uduce duto two hakurya y'umugezi witwa n’uyu munsi niko witwa nyabarongo undi yakuzakubwira ngo niboso ariko abahatuye bawita nyabarongo ni ukuvuga ngo aho hantu rero ni ahantu mu mateka yose uko isi yabaye hatuwe n'abanyarwanda ni ahantu h'abanyarwanda abandi bose bahatuye baza arabimukira noneho nyuma y'uko kongo yabonye ubwigenge habayeho za politike zo kuvuga ngo ngo aba bantu ni abanyamahanga tugomba gushaka uburyo tubikiza ubwo wenda mwete ukiri naho ngaho kubwira utwo duce twose urebe n'ukuntu abantu banga kureba reyalite cyangwa se amateka kuyareba mu maso ayo si amazina yagiyeho nyuma ya indepandansi ya kongo ni amazina yaho ntabwo higize hahindurirwa amazina ngo abantu ngo baraje barahimviringa barahafata ni amazina ariho ni nacyo kintu kibabaza abantu bicaye ikinshisamubirikubae ni gute kwanza mu mazina ariho ibyo rero ukirengagiza ko bahatuye nibo bahise amazinaayo ndimkukuko ibakueaisariagushaka giari muburasirazuba bw'uruhandnibyo rero nkubwira ibyo bintu icyo ni ikibazo cyakomeje kuba mu butegetsi bwa kongo gisa nkaho habaye agahenge igihe mu yafashe ubutegetsi afashe ubutegetsi yashyizeho ikintu nakwita k'igitugu ariko cyari gifitiye abazahirwa bose akamaro kubera ko yashyize amahoro n'umutekano yarangwaga mu gihugu cyose ibyo bibazo byose n'uwari ubifite yarabigumanaga kuko atashoboraga kubivuga ibibazo by'ibyo bavugaga by'abantu ngo bafite ubwene gihugu bushidikanywaho bikavugwa ariko ntibigire ikintu byatanga kubera ko ubutegetsi bwo hejuru butari bubishyigikiye ariko mu mitima y'abantu muri politique y'abantu bo muri nor na kivu ntabwo byigeze bivamo ari mpamvu ubona nk'uyu munsi hari abanyapolitike bitwa ngo barakomeye entregieme bari muri ya karere ikibatunze ari ubwo rwango rw'amoko bagenda babiba nari navuze mu kanya ngo kuki buri amatora buryayegereje muri kivu akunda kuba hari umutekano nicyo navuze nuko abantu biyamamaza bashingiye kumoko noneho cya kibazo cy'amoko akaba aricyo giteza intambara z'urudaca niyo mpamvu igihe cyose iyo yagiye kuba amatora byanze bikunze hajye haba intambara ariko n'amatora na yo muri serivisi ngo mvuge nk'uyu munsi mu karere muri iriya ntara ya kivu ya hari ikindi kibazo gitutumba kitavugwa ariko gishobora kuzakurikiraho nyuma y'uko ibi byose birangiye ubu ngubu ubutegetsi bw'iriya ntara bwihariwe n'abantu bakomoka mu moko abiri ariko nabo ntabwo banezerewe kuko abahutu bavuga yuko abandani bafasha ibintu byose bakabyikubira abandani nabo bakavuga yuko abahutu ngo bamaze kuba benshi mu nteko n'ahandi hantu hose kuko baragabana iuuga ngo y umwe yabaye guveriner undi abaperezida w'inteko ariko ejo bundi bahimbye ikintu cyo kugira ngo babambure nubwo butegetsi bafite butanagaragara bwo mu nteko bavuga yuko akarere ka norkivu bagashyira mu bihe bidasanzwe bahashyira abayobozi b'abasirikare ba bandi barahava uyu munsi ni ngo abo bantu bavuye mu buyobozi kuko mu by'ukuri ahantu ari intambara ni henshi no muri kivu y'amajipfo hari intambara ariko ntabwo bahagize ahantu hadasanzwe kubera ko abantu babo badashaka kubakura ku butegetsi rero nibaza yuko politike yo mu burasirazuba bwa kongo ni politike zishingiye ku nzangano zishingiye ku mokosnzwaruvuze ku matora amatora urimo kuyavuga wagira ngo kongo ni igihugu cyahoze kirangwa n'amatora wagira ngo ni taradisiyo ngo kuki buri gihe yagiye kuba amatora amatora ya gergari amatora ya mbere si demirisisi ubwo ndashaka kuvuga nyuma y'ubutegetsi bwa Mobutu icyenda gatandatu ubwo wenda metega siminara z'amatora abaga muri za hire nyine yo kuvuga yego cyangwa ahoya amatora ni demirisisi andi matora yaje kuza demironzi nejo bundi muri demiri dizwiti ariko umutekano muke urwo rwango n'izo nzangano ni ibintu byaje mbere y'amatora ni umwuka mubi wahoze uriho kandi uri entretene ikintu kibabaje rero aka kanya niyo ushaka kukubwira hari ikibazo cy'umutekano muke wo muri Kivu cyangwa se mu burasirazuba bwa kongo byose bafata bagasuka i rwanda cyangwa se bakakwereka ko inkomoko ni i rwanda umutuzo wa zaire metere gasuminare avugaga mu butu nta rundi rukundo yari afite rwo gushyiraho umutuzo cyangwa se yari afite igisirikare gikomeye ku buryo umuntu wese yagombaga kuyoboka ingoma ye ni uwo mutekano rero nta muntu ni ukuvuga ngo nzi nshaka ko hagira abantu bapfa utuntu tw'amoko bigatuma ubutegetsi bwange bujegajega cyangwa se nkagira inenge kubera ko ni umuntu waje ku butegetsi yinjirira kuri ku ikarita yo kuba hari intambara agiye atsinda ubwo ndashaka kuvuga intambara ya secesiyo yari ahari kurwanya abo bita ba jandarome katange bashakaga nabo guca intara katanga nubwo hajemo interivasiyo z'abandi bantu baturutse hanze kuza kumufasha hari piyeri murele byabereye kamanyora ariko nanone kamanyora ugomba kwibuka ubundi abantu batumye na na mubuta tsinda hariya kamanyora n'indi ubaze neza bazakubwira ko ari abarondofone kubera ko mu mbuto yaraje n'akarere atarazi n'uyu munsi nicyo kintu nakubwiraga bajya bavuga ngo yarasiweho ntukamanyora irahangwe n'ingofero iragwa nibikigwa hepfo ikintu ushaka kubwira ni naryo kosa uyu munsi ku ruhande rwa leta kongo bari gukora hara ibihumbi n'ibihumbi by'abasirikare buri munsi abantu bari goma barakubwira indege ziri kugera hano n'abasirikare malheuresement bari kuzana abasirikare baturutse mu birometer 1hubabibavuye ngo babaye ba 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 si e, ba ba forume kamina kamina ni ikigo cya gisirikare kiri katanga Uh, kamina ni nko mubilometero hafi 25 uvuyerubumbashihaambuye hari n'ikibuga cy'indege kinini cyane in bakaakubwirango abandi bavuye kotakori abandi no bavuye za uh, kamina ngo baje ariko baje muri teren nicyo twavugaga baje mu kibuga kurwana n'abasore bavukiye aho hantu bavuge ururimi rumwe n'abaturage imisozi yabo barayizi ntibakenere gps kugira ngo bakwihishe cyangwa bamenye ahantu wihishe wowe barakuzanye ururimi kwanza bariya bantu n'igiswayiriki gisanzwe ntacyo bazi ndi kubumva abo bantu beje ni ikibazo gikomeye cyane kominikasiyo kuri tera abaturage baguha amakuru uri kubyumva uje mu kibuga ahantu abantu bakurusha ibintu byose ni ukuvuga bafite avataje kuri wowe niyo mpamvu bakubwira ngo ngo ni ba rwanda uje kurwanamo ntabwo ntabwo urengera kandi uvuga ngo ni ba rwanda uje kurwana nabo umuturage wa mbere uri buhure na udafite intwaro aravuga ikinyarwanda ni ukuvuga ngo rwanda wakwanzanjeho urimo nakutana nayo ni uriya wa mbere uhuye nabo ni ukuvuga ngo uranamo si byose nkubwira ni icyo kintu hari nuko bavuga ngo emu ventura reka dufate indi egisampu izi aba aba ediyefu na ru uru rurimi bavuga ariko bavuga ubundi bakomoka mu gice cya uganda abandande cyangwa se banandi bo muri Kivu ediyefu na ru bafite igice cy'abantu bafite imiryango muri kongo na uganda hmm. ariko ku Rwanda rwa uganda ntago babita banandi babita abakonjo mm -hmm. ariko kuvuga ngo babita abakonjo ariko ururimi bavuga e, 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 exactly. ba, ni rumwe ni naho mpamvu uvuga ngo adf nalo yananiranye zimwe mu mpamvu zieniukuvuga ngo baba bameze gutya nkaswi glass nuko uva ngo umuntu ajya hano akavuga ururimi hakaza basirikare ba kongo ngo baje kurwanya ediyefu na barahagera umuturage muhuye no muri ako gace aravuga ikinande nuhura n'uwo wafashe uwo muhadefu na aravuga ikinande deni ugashaka gukora diferanse hagati y'abo bantu babiri bikakunanira So ni ukuvuga ngo bikagaruka kuri cya kintu nakubwiraga leta ya kongo iri febre mu kumenya imbaraga zayo no kumenya ikibuga giteye gite ubundi ntabwo ujya mu kibuga udafite kontorore yacyo mbere yaho ho gatondashaka kubaza morise tumaze hafi amezi cumi n'angane mu kanya metero gasa umunani bivuze hari guverinoma ya militere yego etadesiyeje etadesiyeje bashyizeho ibihe bidasanzwe urebe ukuntu nakubwiye ngo wikinesi ya leta ya kongo n’umusaruro na raporo bakagombye gutereka imbere y'abaturage ngo nyuma y'ibihe bidasanzwe dore umusaruro wacu kuri tere ni uyu nguyu icyitwa fdl dore icyo twakoze dore abitwa adf ntabwo byari ngiyi biriyongera aho ureba ikindi kintu cyaje kuza rega esheke itangiye kugaragara bahise abona ko biraza kugorana kubona rezida bahise bakatira ikampala muze mudufashe gukuraho adf iri ri eshece ya mbere yeah. mushyizeho ibihe bidasanzwe byo kurwanya imitwe yeah, none mugeze no, ahantu a bakatiri kampala muze mudufashe gukuraho ADF yeah, so uh... kukwereka ngo eshece gutsindwa ku kibuga cy'urugamba byagomba gushakirwa gu inyito no gushaka ah ntabwo ibibazo twabivuga ni ibibazo urumva ko bitangira mu myaka miremire cyane n'abashaje ba sogokuru na ba sogokuruza bashobora kuba aho batureba bavuga bati nta basore nta kibazo ntabwo kizakemuka vuba tukirebe mu ijisho rivuye rwanda hemejwe kandi ko drc igira uruhare mu gutegura uburyo abahoze ari abarwanyi ba emva makumyabiri na gatatu bahungeye mu rwanda bashobora kuba bataha bikazajyana no kongera gusuzuma neza ibikubiye mu masezerano umutwe wa senyenge na rdc mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi n'icyenda i kigali ndabihuza na y’umunyamakuru witwa Steve wembi Steve wembi akorera eeeeh eeeeh ejo hari twitiyakoze mwita mvuga no ibi bintu se byabayeho ikisekirite kijya ku butegetsi yatumiye makumyabiri na gatatu ngo bamara amezi niba ari cumi n'atatu icy'inshasa byeloje barya neza bari kuganira na guverinoma ya kiseke diheri ikijyaho ngo hari n'amasezerano basinye icyo gihe none ubu ngubu ufate habayeho urabona hari emuventura yahuye nabonaga abakongomani badashaka kwemera ko ngo emuventura yagiye icyinshasi igacumbikirwa na guverinoma bakavuga ngo hari emuventura yahungiye mu rwanda yagiranye ibiganiro hari delegation yavuye icyinshasi zo mu rwanda cyane cyane iyobowe n'uwari mukuru w'ubutasi icyo gihe genera de fn bagiranye ibiganiro bagirana n'amasezerano babifashwamo na leta y'u rwanda nk'umuhuza ayo masezerano yarasinywe kuva bibiri na cumi n'icyenda nta kintu cyakozwe kugeza uyu munsi yewe mu masezerano yabayeho n'ibyakozwe icyo gihe harimo no gushyikiriza leta ya kongo intwaro n'ibijyanye nazo byose bya gisirikare n'ibikoresho bindi abo barwanyi bari bafite leta y'u rwanda yabishyikirije leta ya congo ku mugaragaro ibyo ni ibintu bizwi amasezerano arahararasinye uba agomba kuyashyira mu bikorwa ese ni leta y'u rwanda cyangwa ni leta ya congo none se kubera iki nyuma y'ibyo bintu byose leta ya kicukiro na sekirenta bihinduye arabita umutwe w'iterabwoba nyine n'ibyo nari niba mvuga impamvu yabihinduye ikibazo mu by'ukuri nyamukuru baragisimbuka ikibazo ntabwo ari ibingibi bivugwa ikibazo ni cya kindi yari arimo avuga yuko umuntu wese badashaka muri congo bamwita Reka rwandekambaho urugero rubabaje igihe perezida wa sekiriya yashyiragaho leta ye ya mbere umuntu yagize minisitiri w'ingabo n'ibibazo by'abahoze ari abarwanyi witwa kabamba ni umushinwi bukabwa ariko televiziyo nkoranyambaga zose zo muri congo zamaze nk'ukwezi kose zivuga ko ari umunyarwanda habayeho ibiganiro byo kuvuguruza ko atari umunyarwanda n'ibindi biganiro nkubwire yuko uh, icyo ari ikibazo gikomeye abantu badashaka kuvuga ariko mu by'ukuri ikibazo kiri hariya ni ikibazo cy'urwango bavuga ikinyarwanda bakomoka mu bwoko bw'abatutsi nicyo gihatse ibindi byose none se icyo kibazo cyakemuka gute konabonye mu bikorwa by'iterambere nka baraje inga uyiri inyuma ari izina ry'umunyarwanda wayubatse enjinie Engineering... <coughs> wazanye telekomunikashoni ya mbere iteye imbere muri kinshasa zina ari umunyarwanda abanyarwanda ko bagiye bagira uruhare mu iterambere rya drc y kubera icyo buri wese ugiyeho akoresha rurande mu gukore abanzi n'abakunda ni ukuvuga iyo ngo babwiye umwana ngo nakubite uwo yanga ajya kubita uwo basangira ibyo ari byo byose kandi umucura ni ukuvuga ngo bishobora kuba bifite inkomoko kure ahantu nge ntashobora kumenya bashobora kuba babanga kubera ko baba babafitiye ishyari bashobora kuba babanga nk'uko babivuga ngo kubera ko badasa ngira ngo mwarabibonye ejo bundi gihe hari ibibazo icyinshi hasaba hafunge imihanda mwabonye twite z'umukozi w'umuryango w'abibumbye ukomoka muri senegali yego yego niwe biteranyije n'umunyarwanda yego yakijwe na pasiport ya senegali yariafitezibyangombwa by'umuryango w'abibumbye yaberetse ntacyo byari bibabwiye pasiporo ya senegali je bamenye yuko atari umunyarwanda nibwo yashoboye kurokora ubuzima nawe ni nawe watyitinze aravuga ati izi mvugo z'urwango ziri kinshasa guverinema bona none yitangiye kureaktiuzaahubwo yagiriye inama abantu bakora umuryango w'abibumbye ngo bashobora kuba bafite fasiyese isa n'abanyarwanda ko yabagira ya inama yuko batajya mu mihanda kuko umuteka badafiteumutek rero ikibazo mu by'ukuri M23 ntabwo bivuga ubwoko bw'abatutsi muri kongo ariko iyo mv3 yafashe intwaro umuntu wese wo mu bwoko bw'abatutsi aribasirwa muri kongo rero urumva ikibaoharikbazo wa, warumbaero cya muv 23 n'amasezerano um. eh, nabo onabahagarariye na, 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 nanone M23 batumiwe bakagikinshasa bakamara mezi menshi bagirana ibiganiro na kongo bakagirana abaturage oya hari ni abaturagehari n'andi masezerano bakoreye ibugande nayoatahari n'ibindi nibindi biganiro byinshi byabaye ariko mu by'ukuru abantu baribaza batese kuki leta ya kongo idashyira mu bikorwa masezerano yagiranye n'abantu yagiranye nabo kandi nyuma y'imirwano nyuma y'uko haba habaye ibintu ndagira ngo nkubwire izi ntambara zose ziba mu burasirazuba ari nazo zikomoka nk'intambara ya emuventuwa kuko niyo ya nyuma zose zisaba ikintu kimwe nk'abenegihugu dukeneye kugira uburenganzira iwacu ababyeyi bacu bakongera bagataha mu butaka bwabo ubutaka bwabo babuvuyemo bate ni ingabo zaho zari iz'u rwanda ninterahamwe zahungiye muri congo zimaze gutsindwa zimaze no gukora jenoside yakorewe abatutsi ahangaha zigeze muri kongo ziriya mu baturage b'abatutsi zisahura imitungo yabo zirabica abarokotse nibo bahunze bajya mu nkambi kuva icyo gihe nta muntu n'umwe nta leta n'imwe ya kongo kuva muri mirongo icyenda na gatandatu kugeza uyu munsi yigeze ivuga atari ko abantu ko bateshejwe ibyabo imyaka ikaba ibaye myinshi ni iki turimo dukora hanyuma umuntu nafata intwarabundarwanda uri uburenganzira bwanjye ngo turasaba isi yose ngo yuko ngo n'umutwe w'ibiterabwoba ntibashake yuko ikibazo nyamukuru kigaragara ariko ikibazo nyamukuru ni icyo ngicyo uyu munsi niyo haza imbaraga zidasanzwe zishobora gutsinda Ventura mu ntambara ejo hazavuka iyindi Ventura cyangwa emuventusengu cyangwa irindi zina batazayita igihe cyose ikibazo intambara zishingiyeho kitari cyakemuka ntabwo ntambara zizigera zishira umuntu wese yagombye kubumvamo amagambo abiri hari intambara hari n'urugamba bashobora gutsindwa intambara in ariko ntibatsindwa urugamba ahubwo bashobora ntibatsindwa intambara kuko wafetse ikintuba ni naho mpamvu m23 yaje nayo ivuka ikomoka uh, kuri eh no kuvuga ngo kae de niyo ntambara oya oh hari ibyo basaba Yako. hari liste y'ibyo basaba sibyo ibyo bintu basaba nta kintu na kimwe mu by'ukuri nta n'umuntu ujye ushaka kubitindaho avuga ati abantu kwanza ikintu basaba n'iki ikintu cya mbere basaba uburenganzira kimwe n'abandi baturage bwo gutura iwabo iwabo nicyo kintu cya mbere iyo niyo nduro ubundi n'udafite iyo nduro bwiza ukuri uzi impamvu isiraheli n'intambara irwana rwanda munsi byose uburenganzira bwo kuba hariya nka isiraheli nta kindi kintu isiraheli ipfana abantu kubakira ko bagomba kuba hariya apana kuko ari fave apana kuko mugiye kubaha nasiyonarite cyangwa se mugiye kwiga ukuntu bahabwa nasiyonarite cyangwa se ubwene gihugu ho ni iwabo ibyo kwanza mubanze byakire ndakeka ko icyo kintu ubwacyo si indi porofeti cyangwa iki icyo kintu umunsi hazabaho ubwo bushake inzego za politiki z'igisirikare inzego zose muri kongo nta n'ubwo bakeneye mu nisiko nta n'undi muntu kongo ikeneye kugira ngo ikemure ikibazo cya emuventura nkubwije ukuri ni ikibazo mu gihe cy'icyumweru kimwe biyemeje bagafata iya mbere nk'abantu b'abagabo aba bantu ni abakongomani kimwe natwe ntabwo bagomba kubeginga cyangwa se kugira umuntu umuntu ugomba kubagira impuhwe kugira ngo babe akongomane n'uburenganzira bwabo bagomba gutura iwabo iyo kondisiyo ya mbere kuko iyo umuntu umaze kumwemerera kwanza kumuha uburenganzira bwe ni ukuvuga ngo n'ibindi bintu byose muri sosiyete birikora ariko ni imvuga politike hagomba kuba abaresiponsabire barera abaturage hakabaho kubwira abantu murekeraho mu gihe none se ko mu buti yabashije kubikora n'ubwo yabikoraga mu zindi nyungu ariko yarabikoze metero mu minsi ishize nabonye abagore bafite abasirikare babo mu gisirikare babaha ni goma bavuga bati dufite abasirikare abagabo bacu ni abasirikare bari kurwana bari ku rugamba ariko ubuzima tubayemo hano muri goma baratumye perezida baratwita abanyarwanda baratwita abanzi, baratwita abagambanyi kandi dufite abagabo bacu bari ku rugamba biriya bintu ubona atari ugucamo ibice igisirikare kandi wakeshaga imbaraga ku rugamba ibyo nta nubwo binakomeye kubera ko bo ni abagore b'abasirikare noneho b'abasivire abasirikare rero ubwabo n'abasirikare ubwabo aho bari muri biriya bibazo niba bakubwira ngo umusenegare ntabwo yashoboraga kuva bandarungwa ngo ajye gombe kandi ari umukozi wa nasiyon zunye ukomoka muri senegare urumva yuko umusirikare we w'umunyekongo niyo yaba afite ipeti rya generale ntabwo bashoboraga kuva mu nzu ngo bajye mu biro kubera ko afite isura ngo isana n'isura y'abanyarwanda urumva aho aho ibyo bintu biba bigeze ko abari kure bivuze ngo no mu gisirikare ubwabo harimo hashobora kuba harimo uko huye none se ntiyababonye bakweshebanwaga harimo umusirikare bakuye witwa abageni diyete na koroneli wungirije umuyobozi wa batayo bakuye mu nzu wafashwe na kapitene w'umupolisi amukurubana bajugunya yanga yuko yinjira no muri mu modoka imbere bamuterera muri buto twarabirebaga videwo yarasirikiye nta muntu utarayibonye wabonye abasirikare bakuye mu kigo babambitse ubusa bababwirango mbe bajya barya barimo bagaragaza ko bafite umubiri mutmutoibabarya ngo nibakore isuku mu kigo babakubita nta kindi kuberaukuntu ko basaga rero ikibazo mu by'ukuri ni ikibazo kirakomeye kuruta ukuntu ko bakivuga iyo rero bashaka guhisha ikibazo nyamukuru baragenda bagashaka ikindi bitwaza bagashaka ibibazo bidahari bakikoma ibihugu by'abaturanyi ariho kurega u rwanda buri gihe kuba nuko badashaka yuko ikibazo nyamukuru kigaragara ariko ngira ngo ngira ngo ubungubu n'amahanga yarabibonye kubera biriya bintu byose byari bimaze iminsi bikorwa kubera ntabwo nzi neza impamvu iriya gurupe y'impuguke ya nasiyo uniyoni itabyise uko byagombaga kwitwa muri raporo yabyo kuko yarabivugaga ariko ikabica ku ruhande ngira ngo yenda no kubera diporomasi ariko mu by'ukuri ikibazo gihari ni ikibazo cy'abantu batifuzwa n'abandi iki ni ikibazo gisangiwe n'abantu bose bakomoka muri buriya bwoko babamo muri kivu y'amajyepfo cyangwa muri kivu y'amajyaruguru uyu munsi ngira ngo murabizi muri y'ikivu y'amajyepfo bariya bantu bo mu bwoko bw'abanyamurenge bo muri karere ka fizi na fizi hariya mu misozi miremire yawuzira bariya bantu bamaze imyaka ingana ntambara. barwana n'abantu babatera bafashijwe n'ingabo za leta babanyaga inka umunsi ku wundi iyo baje bavuye kuzinyaga bakazigabana n'ingabo za leta mu birindiro by'ingabo za leta arizo zagombye kubarinda nyamara a a benshi mu banyapolitiki bakomoka muri, -muri, -muri, -muri bwoko harimo n'uyu munsi minisitiri uri ku butegetsi mm. minisitiri gisaro alexis w'ibikorwa remezo akomoka mu bwoko bw'abanyamurenge ariko yenda yagizwe ministre kubera ko ari muramu w'abaruba kuko umugore we nimushiki ni, ni wa kisekedibanteka fomo... nabyo baje babivuga kuko ariko mu by'ukuri mm. ntabwo gisaro ashobora guhagarara kuri televiziyo ngo avuge ngo mwo gutoteza ubwoko bwanjye kuko ndi umunyekongo kani indi ministre az ari yasiruberwa yego perezida wa kiriya gihugu yaniyamamaje kuba perezida wa repubulika inshuro irenze none se wambwira yuko umuntu wemererwa n'urukiko kuru ntugira imyigaragara mbyo ibe muri cyiciro se abavuga ngo ngo yanahunze yabaye yigiye hanze umuntu urukiko ruruta izindi nkiko mu gihugu rwemeje ko ari umunyekongo yakwiyamamariza kuyobora kongo yego wavuga uti yuko ubwoko akomoka amata n'ubw'abanyekongo ariko imitwe y'abanyamurenge nk'umutwe witwa twirwanaho umutwe witwa gumino gurupe za bampakanika nta kindi barwanaho ni uburenganzira bwo kubaho nkuko sabiti yabivuze turagana ku musozo kuko iyi ni dibeti yaba ndende ndumvamo abigiza nkana kinshasa ndumvamo gusetinga agenda abanyakivu bisangamo bataza barwana n'abandi kandi nabo iyo bageze ikintu bitwa abanyarwanda aha ngaha nkaba mvuga ngo iki kibazo cya kemukagute kubera ko perezida paul kagame yakunze kuvuga ngo ni ikibazo cy'abakongomani ubwabo ubu bavuze uti iyo hajemo fdr nibwo twumvamo impamvu y'umutekano w'u rwanda nkavuga ngo iki kibazo cyakemuka kemukagute buri wese uko abitekereza ndabona iminota ibiri iki kibazo cya ntakubwiye ariko mu bisobanuro kare kongo ubwayo niba ifite igisubizo cya mbere kuri iki kibazo turiho kuko kongo niyo emuventura iri gusaba kuyiha uburenganzira nk'abakongomani kubwemera kwemera ko si no kubaha kwemera uburenganzira bwabo kongo niyo u rwanda ruri gusaba gukemura ikibazo cya efideleje ubundi perezida kagame yarabivuze byakabaye byiza bishobotse ko kongo yakemura ikibazo cya fdl tutanabijemo batanatubwiye byaba byiza wenda n'imbaraga tukazikoresha mu bindi tukanatanga umusad ahandi bakeneye ayo mahoro za Mozambique za central africa byaba byiza kuri n'icyo ngicyo nashaka kuvuga ko na timing iye yari nziza cyane yo kuganira kuri kiriya kibazo mu buryo bweruye kuko buriya hari hari n'utundi tuntu buriya twagiye tuba dushaka guhungabanya zimwe muri gahunda zari ziteganyijwe hano mu gihugu buriya atanzwe nta kintu kijya kibaho gutya gusa hari ukuntu wahita avuga ati umuntu agiye kwakira abashyitsi kamera zose zigiye kwerekeza hariya nicyo gihe cyiza cyo guhonda so urumva yagumye kugira ngo cyo mu karere kivuga ko yabashije kuba karime aba aratuza arabireka gahunda zarakozwe ibintu byose birakorwa kandi n'ibindi byakomeje ikibazo nashaka kuvuga uganda irasaba ikibazo cya edf na ru turi kubyumva ariko hari ikindi kintu ejo bundi ejo ku munsi w'ejo kongo yafunguye umupaka wayo na angola muri kongo santarare intara ntara kongo santarare bari bamaze imyaka ibiri iri umupaka ufunze kandi niya ngora afunze umupaka kubera iki hari ibibazo byinshi batumvikanagaho by'akavuyo by'abakongomani Angola uzi ibihumbi n'ibihumbi by'abakongomani angora imaze imyaka yirukana isubiza muri kongo ko nta muntu w'igize abigira ikibazo uri kubyumva kuko leta ya kongo irabizi ko byari ikibazo abantu bakomoka muri congo bagiye guteza muri angola kandi angola yari iri mu burenganzira bwayo umuntu wese waje kuko na benshi bazanywe baje mu gihe cya Savimbi n'ibiki benshi bazanywe no gucukura amabuye y'agaciro no gute na leta angola uyu munsi ivuga ko kuramba kwa Savimbi ku butegetsi ni uko aba abazahirwa bamufashije urumva gucukura amabuye y'agaciro agacuruza diyama akagira imbaraga akarwanya leta so yamara savisi mbingo hacururizwa agaciro cyose no hari amakontwari abantu bose bamamaye birirwa baririmba n'aba bahanzi bose ba congo ni amakontwari y'amadiyama bari bafite za kampfu za murangora ni ukuvuga ngo icyo kibazo nta muntu ukivuga dezo ni imyaka myinshi ariko reba umwuka wose utu ibintu byose biba bihari ntabwo bibuza duane ya la rakoronishi cyangwa ahe gukomeza gufungura ya petite habaho gufungaho gato ariko bakongera bagakora ni ukukwereka ngo hari ubushake bwo kwirengagiza bimwe mu bintu ariko mu nyungu z'abaturage abaturage bakomeze babeho ku mpande zombi kuko iriya mupaka ni lifeline ku baturage b'impande zombi ibibazo byose kuva byatangira imyaka yose ndibaza ndanasaba hari abakungomani baba mu rwanda bari bicara bagakora dekararasiyo

metero gasa umunani mukuru wacu hari intambara yigize ibaho hagati y'u rwanda na kongo metero aho ingabo furon iri uvera abantu kuri furon ukavuga ingabo z'u rwanda n'iza kongo bafunguye umuriro bari Rwanda byabayeho byabayeho mu gihe cya lcd na ayifuderi kuko mu by'ukuri yabaga ari imitwe yaba agishyigikiwe ni ibi bihugu kubera impamvu ujya ndi kuvuga ngo nta kindi kintu kiri hagati nta kindi kintu kiri hagati ntibyigeze bigo nibyo nta nshaka kubwira niyo mpamvu rero ubutegetsi ikinshasa ntibwashaka kwereka abantu ko hari uwabonye nk'untu nusompure ya kombatere rwanda tugomba kurwana tugomba kugera kugeragurya ibintu bitigeze bibaho mu mateka n'ibibazo byose byagiye bibaho ariko nta foromtuma iri diregite hagati y'ingabo kuvuga ngo u rwanda mu buryo buri uvuveri ruri kurwana na kongo hagati y'ibihugu ni ukuvuga ngo habaga hari impamvu zatumye wenda u rwanda rwenterevena mu buryo bumwe cyangwa ubundi si byo ariko atari intambara u rwanda rugiye kurwana n'igihugu cyitwa kongo byumvikane neza so uyu munsi rero ahantu yenda tuzi uh, rdf yinji mu buryo buri official ni gihe bari basinyanya amasezerano na guvernema ya oh, course habayeho operation umoja wetu habayeho sokol soko habayeho ibintu byinshibuuburyo buri ofisiel habayeho hari nkiriya iri hubu ubungubu ya kongo na, na uganda ushuja ushuja cyangwa se sigihangange shujaubutwari ni, ni, ni. urumva ni amazina y'ama operasiyo bitewe n'ikigamijwe ngenda ngeka ko uyu munsi u rwanda rufite inyungu nyinshi kubana neza na kongo kongo ifite inyungu nyinshi kubana n'u rwanda inyungu za mbere ni inyungu z'umutekano icyo ni cyo kintu cya mbere nta kintu na kimwe wakora muri se igihugu icyo aricyo cyose udafite umutekano kandi umutekano ntabwo ari nk'igikombe cy'ikawa naguze mu gitondo nkavuga ngo mu myaka mike ngomari maranyagahenge tuhabonye fayive sita hoteli biba bizamutse bwa mbere mu mateka ni nkubwira ngo rero kandi umutekano ntabwo ari aka gakombe k'ikawa naguze mu gitondo nkaba ngafite ngo ndikunywa avuga ngo iyi ni ikawa yanjye naguze ni umutekano ntabwo ari ikintu kiri constance umutekano ni ikintu bahora basigasira amanywa nijoro tuba turyamye haba hari inzego z'umutekano ziri gukora ku zibazikora ziba mm. zikora hakaba n'izindi nyungu zu za ziri economic birumvikana u rwanda rukeneye gukora business na congo trade mm. kongo iumunyamuryango ni... uri muri famiye, uko... muri famiye ya, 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 ya africa tubifitemo inyungu babifitemo inyungu uh, hai imibanire y'abaturage ni la liberasiyo de biyeri de pesoni urujya n'uruza rw'abantu ku mpande zombi abantu barakenerana ariko n'uvuga ngo abantu barakenerana mu kanya yabaje ijana na mirongo ati wabaye kinshasa turimo gusoza ariko eeeh ati wabaye kinshasa ahubwo ko atabaye kinshasa kubera ko we natifu wa ntoki uvuga ko yagiyeho kenshi ni ukuvuga ngo nabaye kampala nyine igihe runaka cyangwa nyangeho kenshi ndagira ngo nkwe egisampure nigize kujya ikinshasa ndateza imodoka twinjira Goma njya kuri aero ariko kuri goma pasiporo yanjye y'u rwanda bashyizeho visa ndinjira ndi ku butaka bwa kongo ndi muri kongo ubwo nemerewe kujya ahantu aho ariho hose muri kongo twateze indege icyo gihe bitewe n'akazi nari ngiyemo byabaye ngombwa ko twagendaga n'indege za monisiko hari amajeti ya monisiko kubera ko akazi twabaga tugiye gukora badashaka ko habaho tarakasire kuba ufite biye n'ibyangombwa ntibiguha kwinjira ngo kuri aero polo akincasa ko ushaka hari utwa serivisi twinshi tugeze ikincasa ntanze pasiporo umuntu wa dejemu wa migaration arareba randek okay. visa 50 dollars visa ndamubwira noneseko harimo kashe banjireho kashe igoma ninjira muri congo ngo dit que kinshasa la frontière avec le rwanda wow ngo oh? so nindiwakubwiye ko kinshasa ifutanye umupaka n'urwanda uri kubyumva don ntakonidea nahawe kashi viza ninjira ku butaka bwa kongo igoma ari kunyumvisha ko u rwanda nta mupaka rufitanye na kinshasa ubwo ni ukuvuga ni cya kibazo wabazaga ari kwitandukanya na reyalite yo muri esite hari indi realite ye hari indi kongo ye afite icyo kintu rero si kibi ntabwo ari kibi gusa ku munyarwanda ni na kibi mu kuvangura abaturage bandi b'abakongomani bo muri esite ni ukuvuga ngo ni nk'akandi gahugu n'ikindi gihugu sabiti reka ngu shimira urakoze cyane biragaragara ko ikibazo kigomba gukemurwa n'abakongomani ubwabo ametere mu munota umwe wadusoreza nk'umuntu mukuru twari dufite muri kino kiganiro murakoze wari ubajije ikibazo ndetse murabona ibi bintu byakemuka biteye nk'amagambo make mu by'ukuri ntabwo dukeneye icyo bita mu gifaransa bageti majike kugira ngo dukemure ibibazo ibibazo birazwi inzego z'ubutegetsi za congo ntizikore akazi kazo abaturage bahabwa uburenganzira bwabo abaturage barindwe kimwe n'abandi igihe cyose bizaba bitakozwe bityo iki kibazo kizakomeza twebwe dushobora kuzapfa abana bacu bakazakomeza aho bakazakomererereza aho twananiriwe abuze ukuntu bakazakomeza kuko ntabwo twiteguye nk'uko bajya bavuga ngo ntabwo ngo ngogokongo yiteguye ngo guseda ngo na santimetere n'imwe y'ubutaka bwayo natwe ntabwo twiteguye guseda na santimetere n'imwe y'ubutaka bwacu ubutaka dutuyeho ni ubwacu uburenganzira duharanira ni ubwacu yewe ntikimenye reba imyaka ishize y'intambara muvuga n'ubuhunzi ni iki ariko n'ubwo butaka bwitwa ko ari ubwacu nta muntu n'umwe ushobora kubufata babucaho bagatambuka kuko bazi ko atari iwabo metero murakoze cyane ikibazo ni uko nguko wenda utari ugisobanukirumva ko ni ikibazo cy'uruhererekane rw'amateka kigomba gukemurwa na guverinoma ya kinshasa n'akarere ka kivu n'abaturage n'inzego zitandukanye reka nshimireisabiti sabiti umunyamakuru mugenzi wacu hano kuri arabiya wakoze cyane sabiti wakoze cyane metre gasominari nizere ko byangabikunda eh, ibibazo uh, nk'ibingiibi tuba twaganiriye biba bifite uburyo bigenda bikemuka uh, mwakoze cyane jean batiste murakoze cyane